bakunzi baraditeme nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu wa kabiri ni ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2021. Ikiganiro ni ikiganiro igihe ni iki, muri kumwe nanjye turashimye Jean Paul. Ikiganiro cyacu mu kanya kiraba gitangiye nyuma y'aka karirimbo. Bakunzi baragiteme nongeye kubaha ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Niturashimye Jean Paul mu kiganiro igihe ni iki, turi kuwa kabiri kwezi kwa gatandatu nako itariki 29 mwaka wa 2021. Ikiganiro cyanyu igihe ni iki kikaba gitangiye mu kanya katarambiranye. Ikiganiro rero tugiye kuvuga ku bintu nk'uko bisanzwe bikomeje kugenda biranga irindimuka cyangwa se marembera y'ingoma ya FPR. Byinshi kandi mu byo tuvuga bigenda bishingira ku buryo leta ubwayo yikorera, haba mu ihuzagurika, haba ari ukubura icyo bakora, haba ari ukubera akarengane akarande bakoreye abanyarwanda cyangwa se bakorera abanyarwanda. Igihe cyose bakaba baragezaho kugaruka cyangwa se gusubira inyuma bikaba byarabananiye. Nibyo rero tugiye kuganiraho uyu mwanya. Turahera ku ingingo ngufi zishingiye ku myitwarire idasanzwe cyangwa se mibi ya polisi y'u Rwanda n'ubundi, aho uko iminsi igenda yiyongera ariko leta y'u Rwanda ikomeje kugaragaza ko izindi nzego zose zidafite agaciro uretse inzego z'umutekano. Igisirikari, polisi, inkiko ntacyo zivuze, parlement ntacyo ivuze, ibintu byose ntacyo bivuze. Ndetse umujyi wa Kigali wo bajya kutwereka ndetse bijya kugira gute ngo bijya hariya ngo bica amarenga. Umujyi wa Kigali bajya kuwambura ubuyobozi bakavuga ko bazajya bakora muri presidence, bari bamaze kutubwira aho bariho berekeza. Nubwo ingaruka mbi aribo zifiteho cyangwa se ingaruka aribo zigarukira cyangwa aribo ibikorwa byabo aribo zigiraho bibagiraho ingaruka mbi z'ibyo bashoye, igishoro bakoze, ariko abanyarwanda benshi barahababarira. Yes, bitanga ikimenyetso cy'uko leta irimo guhuzagurika, bitanga ikimenyetso y'uko leta inaniwe, ariko abanyarwanda bo bakaba bahashirira. Uyu munsi abakurikiye bamenye ko habaye inama idasanzwe. Murabizi ko inama isanzwe ya minisitiri buri wa gatatu cyangwa se bari kuwa gatatu. Iyo habaye inama itari iyo kuwa gatatu aba ari inama idasanzwe. Yateranye mu byo yize covid, yari ku ngingo ya mbere ndetse amatangazo yose yasohotse niyo yavugagaho. Yewe birazwi, birumvikana kandi n'ibyo bikwiriye kwitabwaho. Covid iramara abantu. Covid ntabwo ari inyafurika gusa, ntabwo ari nka Ebola cyangwa se za gripe zisanzwe, ariko imyitwarire ya leta niyo kwibazaho, niyo kwigaho, ni ukwibaza niba koko ibyo leta ikora ihangana na Covid cyangwa nayo ubwayo yarayobeye, hari yarayoboye uko yabyitwaramo. Cyakora mu Rwanda birasa nkaho bahangayitse, abantu barapfa, ntabwo ntibashobora kuvuga imibare nyayo kubera bwa bwiyemeze n'ubwirasi bwabo. Uretse ko noneho nagiye numva abaminisitiri batangiye kuza ahagaragara bagakora igisa na press conference bavuga ko
ibintu bisa n'ibyabananiye kubikontorora ndetse ko abantu bakwiriye kubifata amaboko yabo. Barabyibwira abanyarwanda bati mwige mubifate amaboko yanyu. Si ibyo rero gusa, turaza kureba uburyo marijuana cyangwa se urumogi mu Rwanda baruhaye uburenganzira abacuruzi gutangira ko abaruhinga bagatangira bakaruhinga. Ikibabaje muri ibi byose, hari ibyo ndi bwirinde gutindaho cyane kuko ntabifitiye ibimenyetso byuzuye, ariko ndashaka kumenya niba ibi bintu bya marijuana cyangwa se ibi by'urumogi byaba byarigeze biganirwaho muri parlement, mu nteko. Ndabizi yuko nta nteko ihari, ndabizi yuko byose ari abaminisitiri ari abadepite bose bashyirwaho na FPR ni kimwe, nuko bamwe bashyira muri parlement mu nteko, mu ngoro y'inteko ishinga amategeko, abandi kabashyira muri za ministère, ari nako abandi bashyira muri mu myanya y'ubuyobozi, haba muri prefecture cyangwa se muri mairie. Ni bimwe, ariko nibura wategerezaga ko abantu bashobora kugera muri iyo myanya barimo bagakora ibisa n'ibijyanye n'icyo myanya iteganya. Iyo wumva itegeko nk'iri ku kintu mwebwe muri Amerika, bari i Burayi n'abari muri Canada, muzi ko ibi bintu bya marijuana babyita controlled substances, biri ku rwego rw'ibinini bya bindi udashobora kujya kugura, bimwe bakubwira ngo niyo ufite ibyo binini ugomba kuba ufite amabox 2 cyangwa ingufuri 2 kugira ngo ubigereho. Kimwe araho nabonaga ngo kigura $50 agera kuri 50, kimwe cyonyine ikindi cyo kumira rimwe gusa. Bimwe mwumvise umuntu nka Michael Jackson yari addicted to, cyangwa se yari yakundaga cyane ku buryo yabinywaga ibyo binini, mbese yagomba kubisaba bakabimuha kugira ngo ajya binywa igihe cyose abishakiye. Muganga we yagiye mu rubanza, ndibaza yaranatsinzwe cyangwa se baramwambuye na license, ntabwo nabyibuka neza, kubera ko hari uburyo yamuhaga gusa ibyo binini nk'ibishyimbo, akagera ubwo aba addicted to them, cyangwa se yumva atashobora kuba hatabinywa. Urubanza uko rwarangiye sinibuka neza, ariko ndumva rwararangiye umuganga we atsinzwe. Si icyo nashaka kuvuga, ariko nashaka kuvuga uburemere bw'ikintu nka kiriya, uburemere bw'urumogi mu Banyarwanda. Yes, batanze amabwiriza avuga uburyo bagomba ngo kuzajya barushyiraho kamera, bagomba kuzajya ngo barurinda, ngo ukuntu bagomba kurwinspektinga, ariko kugira ngo bigere aho ngaho tuze tubyumvire mu nama y'abaminisitiri, bitarigeze biganirwaho nk'abanyarwanda baturarwanda n'ingaruka bishobora kugira ku mibereho y'abanyarwanda, ngo byumve iyo deba, abanyamakuru bakoresha za interview, abadepite bajye hariya bisobanure, ariko si ikindi basobanuye n'iki mukagira Imana mwarya nanjye ngomba nivugisha ibiki. Reka rero mbere y'uko njya mu kiganiro nyirizina mbanze ndebe ko mugenzi wanjye Ashire Kamana twaba turi kumwe muri kiganiro, nubwo ataza buri gihe. Iyo hari igihe biba ngombwa ko yenda asibira kubera impamvu bwite, cyangwa se impamvu nawe azi nawe wenyine, ubwo yatubwira, cyangwa se aba yagiye kuba bize mu bindi biganiro, ariko akenshi tuba turi kumwe muri ikiganiro cy'igihe n'iki. Ndagira ngo mbanze nube ko mikoro yameze neza mbere y'uko nza gushyiraho iriya audio y'abapolisi tukayumva na Ashire mbere yuko tuza kugira n'icyo tuyiganiraho. Ashire, ikaze cyane Jean Paul, ndagusujije kandi ndongera kugushimira ku bwitange bwawe. Ibi biganiro bihoraho abanyarwanda benshi cyane bakunda, ndagushimira rero kuba ukomeje kubyitangamo no kuba wantumiye. Mboneraho no gusuhuza abanyarwanda bose muri rusange, abakunzi ba radiyo Iteme ndetse n'abanyamuryango b'urunana. Ubwo ndizera ko tuza kugira ikiganiro cyiza. Ashire, urakoze. Nituza kugira amahirwe yenda mu kiganiro Madame Tabita nawe araza kudusangamo, ariko ubwo reka dukomeze dutangire nako ikiganiro cyacu. Ndagira ngo mpere kuri iriya audio, hari byinshi turi buze kuganiraho. Hari ubutumwa bwa Kazura, ubutumwa bwa Bawirirwa Gasana, Jano Ruhunga,
ubutumwa bw'aba dani munyuza n'abandi ba nyakarundi turi buze kugarukaho mu mwanya, ariko mbere y'uko ajya kuri buriya butumwa ndagira ngo nze kuri iyi audio tuyumvane mwese. Kenshi bakunze kudutuka kuri za YouTube bavuga ngo turasebanya, twanga ubutegetsi buriho bwa Kigali kandi ntacyo butakoreye abanyarwanda. Ibyo tuvuga n'urwango dufitiye leta n'ibindi, no kwifuza ubutegetsi n'ibindi bisa n'ibyo. Ndagira ngo twumvane iyi audio hanyuma tuze tuganire mu kanya. Niko mwatangira mwitwa bande, munatubwire uriya munyarwandakazi ntamuzizaga iki, wowe aho uhagaze urumva umutima nta mutima namugucira urubanza? Nanjye bancira urubanza. Gute Byagenze bite? Dusobanurire, mwamenye mute ko afite amafaranga, mwinjirana mute, bituramburiye? Ubundi twari turi kumwe hariya kwateo bari bambara amasokoni turi kunywerayo nyine tumajije kunywa ndambwira ati ngiye mbitaye, uwo twari turi kumwe ndambwira ati ngiye mbitaye, ati nanjye kanze twitayeho n'ubundi inzoga twari tuzimazeho, tuba dufashe umuhanda tuba turatashye. Rero na gahunda nari mfite kuburiya muntu, ahubwo twageze imbere we wagira ngo yari asanzwe anamuzi, ahita amwonyereka ngo reba ngo uriya mwagenti twera amanota atanu mu kazi, rero agiye muri sosiyete ngo uriya mwagenti kandi inzoga tuba tumajije kunywa, nanjye tuniwe bitekereza ko hari no kumbanywa rwose bitarangira, sinigeze bitekereza mvuga ati mushaka turi umuntu kumbanywa n'abantu bareba, rero za nzoga nahise koko tumanuka. Mwari musanzwe mwibase? Mwari musanzwe mukora biriya bintu by'ubujura ku buryo bitabatunguye? Uburyo tubona unigana se ko twabonye atari ubwa mbere waba uniganye, byaba ari byo? Ndabona na gahunda agenda ari ndetse ndetse uwo wabindiye twari turi kumwe. Abafatiye byagenze kugira ngo wansanze mu kundi hehe mwamwambuye iki mu mashusho twabonye ntabwo twabashije kumenya neza icyo mwamwambuye ni amafaranga, afite amafaranga make ntabwo ari amafaranga menshi, niba 20 ugera 24 gusa bitarenga 24 n'ubu telefone bubiri bwose. Ubundi mu buzima busanzwe ukoraga akahe kazi? nakoraga muri NPD Kotra. Ukoraga cyane Stoke pagana Zazindiro. Uwo mugenzi wawe mwari musanzwe muziranye, mwari muhuriye aho ngaho, ubundi twari tuziranye ariko ku cy'imbere twari tuziranye, nanjye wamuhamagaye ngo aze mu biro icupa hariya hirya turanywa, n'undi muhungu umwe nawe twaramwe turahamusiga, unawe utaza Kinyinya turahamusiga, n'umbwiye ati ngiye telefone maje no gushirika ibiciro mbaga tundutanye yabiryamye, numva n'inzoga zanyishe, ahubwo mu kuzamuka ngo ndatashye nawe yaravuze ngo nanjye mbitaye, aramutse tugenda tuganira nk'abantu bavanye ku kabari bagiye gusangira, tugeze imbere abanyarwanda mukobwa umanuka gusa nawe namubonye bitewe n'inzoga, namwe habe no kugira umutima wo gutekereza mvuga ati umuntu umurambo ukuntu kumanywa hasi ndaje tugende. mbere umwana wanyu wari ushingiye ku kintu giki cyabahuzaga, mwarakoranaga? ati mumusiga nka hariya mwamusize unamukandagira ku mutwe, wumvaga biri burangire gute buri? Ako ni gute umuntu udasanzwe wiba bamubwira ngo dore uriya muntu agahita agenda gutyo gusa? Izo ni inzoga gusa cyangwa wari usanzwe ubikora? Hari ibindi biyobyabwenge bamukoresha wenda inzoga Nasundi amazina yawe witwa ufite imyaka ingana? Mu rugo ni? Niho kavukira? Umugore n'abana cyangwa umugore n'abana. Ariko n'ufite akuvuga buhoro. Wari ufite? Ndi gutereta nshaka kuzagira umugore. Ariko iki nyuma y'ibyo wakora? Nukuba uriya mugenzi wawe mwari mwarahuye guca ubucuti kandi bwari bushingiye ku iki? Niyo twariganye Kimisagara. Uwo munsi nibwo mwari muhuye cyangwa
mwari abantu mwahuraga rimwe na rimwe ese ubundi icyo gikorwa gikoze wenyine twari babiri uwo nguwo barimo kubwira ni wari hehe wumva uko iki nyuma y'ibyo wakoze wumva uko iki nanjye ibyo nakoze nanjye nabonye atari ibintu bizima kabisa, atari ibintu bya nyabyo. nanjye nyine kuko mbona nta kindi nkwiriye no kujyana mu rukiko. ugenda nanjye ni icyaha nanjye nakoze ko nanjye nabonye atari cyiza. ugendeye ku byo wakoze urumva wifuza kuba cyangwa urumva urumva wahabwa ikigenda cyangwa urumva byagenda ibyo navuga mwabyemera, ahubwo njyewe namwe mukurikije ikosa ryanjye nashyikirizwa urukiko rukamatira ibikwiye bitewe n'amakosa yanjye, kuko njye nshobora kuvuga ati mumbabarire nzongera, wenda mukamutahamagara, ahubwo mwebwe nimwe namwe mwareba igikwiye. kabera mutubwire bariya bantu n'aba operation yo kubafata yagenze ite, bafatiwe hehe, munatubwire ibyo mwatubwiye ngo warashwe agapfa, yarashwe bigenze biti. nicyo twari twabahamagariye n'ubundi twabatumiye hano kugira ngo nyine tubabwire ko byagenze. icya mbere ni uko nk'uko mwabibonye hari abantu b'abajura bagerageje kwambura umuntu ndetse banamukubita bashaka kumuvutsa ubuzima. byabaye itariki 26 iyo video rero ikigaragara, inzego z'umutekano zahise zibikurikirana. uyu munsi rero mu gitondo cya kare hakaba hafashe umwe, uyu nguyu umaze tuberetse Irakoze Emmanuel. cyaha cyo bwa mukobwa wacu harimo icyunamo mobile nk'urugendo cyane kigiye gukurikira ikigiye gukurikiraho nk'uko umuvugizi wa polisi y'u Rwanda amaze kubabwira, yafashwe hanyuma ibikorwa yakoze bigize ibyaha. iyo tugiye mu gitabo cy'amategeko ateganya ibyaha n'ibihano mu Rwanda, biriya bikorwa ni ibikorwa bigize icyaha. agiye gukurikiranwaho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa, ndetse araza no gukurikiranwaho n'icyaha cy'ibiyobyabwenge, kuko mu gihe yafatwaga yafatanywe n'urumogi. ubu nta kindi kigiye gukurikirwaho usibye gukora dosiye ikarangira, hanyuma ikohererezwa ubushinjacyaha kugira ngo agezwe imbere y'ubutabera ashobore kugeza uruhare yabigizemo. bimuhamye yahanishwa nk'uko nari maze kubibabwira, arakekwaho ibyaha bibiri, harimo icyaha cyo gukubita no gukomeretsa gishobora no guhinduka dukurikije burya inyito y'icyaha igaragara hagiye hagaragara ibikorwa, kugira ngo mwabonye ko uriya muntu yari akubitwe cyane. muganga ntabwo aragaragaza niba hari ingaruka zateza ubuzima bwe, igihano kizagenda kizaba determine hakurikije n'uko byagiye bigenda. ariko kubera ko harimo ibyaha bibiri, harimo icyo twita impurirane y'ibyaha, ni ukuvuga ngo iyo bimeze gutyo umucamanza atanga igihano kirusha ibindi gukomera muri ibyo byaha. biragoye rero uyu munsi kugira ngo tukivuge kubera ko ibyo bindi byose bitaraza, ariko ibiyobyabwenge hari kubicuruza, hari kubigurisha, byose kugira ngo murabizi ko bigiye bifite ibihano bitandukanye, imyaka 10, gukubita no gukomeretsa imyaka 3 kugera kuri 5. ariko nk'uko maze kubibabwira, bizaterwa n'ibikorwa iperereza rizagaragaza kugira ngo tuvuge ngo nyirizina icyaha akurikiranyweho ni iki n'igihano ni iki. ariko icyo twafataho ni uko azahabwa igihano kirusha ibindi mu gukomera ku byaha byose akekwaho. hanyuma inama mutanga ni iyihe nyuma ya iriya incident? inama dutanga nk'uko tuhora tubivuga ni ugushishikariza abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda kumenya ibyaha. ibyinshi mwabyumvise, ntabwo iyi audio ari iyo ntabwo ari iy'uyu munsi, ariko nakoze nyinshi cyane zisa nazo zo mu minsi yashize kwereka ko ibintu bitafite igaruriro. nabanje kwerekana ko buri gihe bafashe, ndetse byatangiye no ku gihe aho bigenda siho byari bitangiye, aho byabereye byamenyekaniye cyane igihe Kizito yafungwaga. byarabaye ejo bundi mu gihe cya Sankara, kuri high profile cases cyangwa se amakesi akomeye abenshi nyine bitaho, mwagiye mubibona mwese.
ariko iyo wumva umuvugizi wa polisi avuga ati nicyo twari twabahamagariye, ndagira ngo musubire inyuma mwumve amagambo yavuze ati, bamubaza bati umutima nta ubungubu kuri aha ngaha ibyo wakoze nta mutima ufite ugucira urubanza, ati nyine ndawufite kubera ibyo nakoze. Interrogatoire zikorwa n'itangazamakuru, umuntu yiyemeza icyaha ari hariya imbere y'itangazamakuru, nicyo twabahamagariye nyine ngo mubaze ibibazo. Umushinjacyaha umugenzacyaha nako aba ari aho ngaho, polisi bari aho, akazi kabo bagakoze ko gufunga umuntu, ariko separation du pouvoir, kumenya ububasha cyangwa se itandukaniro inzego izi zishinzwe izindi zigashingwa, ibyo bintu ni ikibazo gikomeye cyane. Rimwe na rimwe dushobora kunenga cyangwa se tukanavuga tuti aba bantu reka tubaheme ejo n'ejo bundi bazaveho, yenda ibi bizakosorwa n'abandi, ariko ni byiza ko ibintu nk'ibi ngibi birimo za fundamental rights cyangwa se uburenganzira bwa muntu, niba nabyita bw'ibanze, ko bikwiriye gukosoka. Yenda tukazahangana na FPR kubera politike mbi, ariko ibintu nk'ibi ngibi byabanje kuva mu nzira. Ntabwo ahandi hantu mu bindi bihugu iki ntabwo ari ikintu abantu bashobora kuvuga ngo nzajya guhangana n'ubutegetsi buriho kugira ngo nzavugurure ibintu nk'ibi ngibi. Uvugurura iyindi mikorere nibura irimo complexité ho gatoya, ariko ibintu nk'ibi biri basics, ntabwo ari ibintu ubundi twagombye kuba twigisha FPR. Mugane wa muntu ni nko gutokora ingurube niba ari ifuku, gutokora ifuku. Kubona ukora biriya bintu ku gihe cya Kizito, ugakora ibi bintu muri abo bantu ba covid, uyu munyamakuru mufata muvuga muti n'abantu nako abantu muzana ngo banize umuntu, mukaza mukabashinja icyaha, interrogatoire zigakorwa n'abanyamakuru. S'il vous plaît, ibi ni ibintu bitabaho, nta hantu bikwiriye kuba. Nkibaza rero impamvu abacamanza batagira amaguru abiri bakavuga bati izi manza zigeze imbere yacu ntazo dukurikirana. Rwose n'igihe zageze imbere yanyu abandi babicira hagati aho ngaho ntibirirwa banagera imbere y'ubucamanza. Baramutse bashatse gukemura ikibazo nk'iki cya police misconduct, bagombye imanza nkizagombye kubagira imbere bakavuga bati ibi twarabibonye kuri televiziyo, habayeho ikintu cya self incrimination, hari violation ya procedure yapfuye, imanza nk'izi ntabwo tutaziburanisha. Naho ngaho polisi ishobora guhera ikavuga turabizi, noneho hari abo tutazigera dufata, cyangwa ntabwo tuzabereka itangazamakuru, tuzajya tuhita tubashyikiriza inkiko. Ariko iyo bagenda bakagumana abantu bati umuntu yiyemereye ibyaha, bisigaye n'iby'ubugenzacyaha, ubugenzacyaha nabwo bukaba ari ibyumweru bibiri, ejo nyine bikaba bya Karasira akarwara covid n'ibindi. S'il vous plaît, ni ibintu bibabaje cyane kubona igihugu nk'u Rwanda kivuga ngo gifite technology internet yo ku rwego rwiza mu karere, infrastructure, amazu, amamodoka, perezida agenda modoka henze cyane yo muri Range Rover zo mu Bwongereza, nta wundi muntu yenda ufite iyo capacity yo kugenda yescort izina modoka 7 ya Range Rover. No kuvuga ngo quality barayizi, aho bahishyira niho gusa priorite zabo nizo bahitamo nabi. Ariko ikintu cy'umuntu uri ku butegetsi nibura aho ngaho gushyira investissement mu baturage byagombye kuba aricyo kintu cy'ibanze. Ibi rero nubwo bamwe bashobora kumva bakavuga bati yenda biri boring cyangwa se n'ibintu turabimenyereye, siko bigenda banyarwandakazi. Iyo ni ibintu bibi cyane, ariko bitabaho nta handi hantu ushobora kubisanga. Ariko nkibaza nkavuga ariko nyagasane, harya icyo tutabonye ni ejo bundi hari ikintu kitazamva mu mutwe kubona umudamu wa Mirimo avuga ngo mfite icyemezo, mfite urupapuro, mfite decision y'urukiko rw'ikirenga, bakarumwereka akareka urupolisi, polisi tevuga uvuye aho turarimbura iyi nzu, n'urwo rupapuro ntacyo ruvuze. Urwacu twege nk'abapolisi
ibivuye kwa Kagame n'ahandi nibyo bifite agaciro. Impamvu nashatse kugaruka kuri ikibazo ni uko ibi ni ibintu bikomeza kugaragaza ko nta rwango kurwanya FPR si ngombwa ngo ubuyanga. Kurwanya FPR si ukubera ko ugomba kuba ukunda ubutegetsi, si ukubera ko competition politique, ahubwo ni uko hari fundamental rights, hari ibintu by'ibanze tudashobora kwemera. Ni ukuvuga ngo umuntu wese nashaka aziyita umunyapolitiki muri iki gihe, kugeza igihe ibintu by'ibanze bizaba byatunganye. Ndaza kugaruka kuri covid mu kanya, ndaza kugaruka ku bintu by'urumogi mu kanya. Iyi ni business ya Jeannette Kagame na biriya byose n'uri umunyana bipushinga n'ibintu we azi neza. Abantu twavuganaga mu Rwanda aravuga bati ibi ni iby'abamutare, ibi ni ibintu byabo ni business agiye kugabira abasaza be. Ariko ikibazo si icyo ngicyo, nashaka bagabire. Turaza kureba ibipfa n'ibikira kuri uru rumogi n'uburyo rwemewe mu buryo budasobanutse. Ashire Kamana, nongeye kuguha ikaze. Nagira ngo mbanze mvuge interuro y'ibi bintu y'imyitwarire ya polisi, abacamanza bakadahumeka. Uramutse ufite icyo ushaka kuvuga kuri iyi cyangwa se kunganira kuri iyi ngingo, wayivugaho noneho tukajya mu bindi nyamukuru nabyo byatumye nguhamagara. Yego, urakoze cyane Jean-Paul. Yego, urakoze cyane. Mfite ibyo nshaka kuvugaho bitari byinshi, ariko nuvuga ko ari ngombwa kubera ko ni ibintu by'amahano. Ariko umuntu wakumva ko ari iby'amahano ni umuntu wakumva neza uburyo inzego z'ubuyobozi ziba ziteye n'uburyo zigomba gukora, akumva ibintu bijyanye n'imyitwarire cyangwa se deontologie z'ukuntu bayita mu Kinyarwanda. Ariko se kuri buri mwuga burya haba ari amahame n'imyitwarire umuntu agomba kugira ngo nyine aheshe agaciro uwo mwuga we. Ibyo rero ni ibintu